Ineza y'Imana ihorane namwe, ndetse n'amahoro kandi akomeze aganze muri twe, muri namwe mwese. Nk'uko mubisanzwe mubimenyereye, muri kumwe na Jean Damascene Tuganimana, ukunze kubagezaho isomo rya muzika, kandi tugamije koko kuzamura impano. Mu mpano dushobora kuzamura hano kuri channel ya YouTube cyangwa se kuri wese uri kwiga muzika, hakaba harimo ushobora guhimba indirimbo, urumva harimo impano yo kuba wahimba, hari n'impano yo kuba waririmba neza, kuko nabyo iyo step irahari muri muzika. Iyo tuvuze muzika, muzika ni ikintu kinini, harimo kuba wakigisha nawe muzika, harimo kuba wacuranga muzika, urumva ko muzika irimo ibintu byinshi. Nk'uko rero dusanzwe tubona amasomo, ubu nabateguriye isomo ryitwa intervalle. Iyo noneho intera hatanu niho tugiye kwibanda. Ubundi intera cyangwa se intervalle, interval, ni ukuvuga ngo niryo banga cyangwa se nirwo rufunguzo rwo kumenya muzika, mu by'umwihariko amanota. Kwa kundi umuntu aba ari gucuranga, ahimba, agira ute, yigisha indirimbo. Iyi intervalle bigufasha niba ari inota uko warifashe akaba ariko riri koko. Niba ari do, nyine intervalle, interval bisobanura ari intera, kugenda utaruka, ufata inota rimwe utaruka ku rindi adashoreranye, ngo wenda ngo ufate amanota agenda ashoreranye. Uko rero ugenda urivaho, niba uvuze ngo wenda ngo do yo hejuru, ugaruka kuri sol, ugenda uko ugenda utaruka, icyo gihe bituma inota urifata neza ku buryo aho wajya hose waba uyoboye, cyangwa se n'uburyo wakumva umuntu ari kuririmba hirya, wahita uvuga ngo kabisa aya manota ari kuyaririmba ni aya. Ubu rero nkaba ngiye gukora aka kavidewo kugira ngo ngufashe, kugira ngo umenye intera. Ubu ngubu ngiye kugufasha intera imwe gusa yitwa intera hatanu. Nzongera mbagezeho icyo bita intera hatandatu, intera harindwi, dukomeze n'andi masomo ndetse turushaho kuzamura impano. Kirazira kwirukangira kujya kuri piyano utari wamenya amanota. Iyo wirukangiye kuri piyano utari wamenya amanota, ni ukuri navuga ni ngo hari ibintu uba ugize uba utarutse by'ingenzi byakagombye kugufasha ku buryo wakora ibintu professionally, kinyamwuga. Yego, bishatse kuvuga ngo iri somo ntagire akantu na kamwe kagucika, urikurikirane neza, kandi ndakeka ko turi buze kunyurwa. Nk'uko rero hariya kuri screen ahangaha uri kubona nashyizeho iyi myitozo, ngiye gutangira nyiririmba nyikoraho kugira ngo bigufashe ujye unamenya ngo aha ririya nota burya ninzajya ndimenya ibona azaba ari do, ninzajya ndibona azaba ari sol, ninzajya ndibona azaba ari mi, gutyo ko ugenda agira ute akurikirana. Wowe fata agakaramu nawe ihe imyitozo, ibyo ndirimbye ugenda ubihuza, cyangwa se ushobora no kunyandikira iki gitabo nkakigusharinga, ubundi namara kukigusharinga ugakomeza nawe ugakora imyitozo. Gusa nanjye hari ikindi gitabo nakoze, nubwo ntari nakimurika ariko kirahari, nacyo tuzagenda tureba turushaho kugenda dusubiramo imyitozo nk'iyi. Ntabatindiye rero, kuko ikintu kinzanye ni ukugira ngo mbafashe kumenya kuririmba ariya manota. Amanota twamaze kuyabona ni hariya, kandi amanota twiga ni arindwi, ahubwo tukaba tugira ngo nze mbafashe noneho kumenya kuyaririmba. Nk'uko kumenya kuyaririmba rero, reka dutangire ngenda nyakoraho, ubundi tuzamura imiririmbire cyangwa se ya mpano yacu, imiririmbire, imicurangire, imyigishirize, ndetse n'ibindi byinshi bijyanye na muzika. Ni ukuvuga rero nk'uko uri kubibona, nituririmba hano, nituza kuririmba ahangaha aya manota yacu, turaza kuririmba nk'uko uri kubireba aha. Isomo ubundi ni intera atanu cyangwa se intervalle de 30. Noneho nituririmba aya manota, turatangira turirimba. Urabona ko iyi ni do, iyi ni sol, iyi ni re, iyi ni la, iyi ni mi, iyi ni si, iyi ni fa, ndetse iyi ikaba do. Bishatse kuvuga ngo mu buryo turaba turi kuririmba, turabona ko urabona turaba turi kuririmba do, sol, re, la, mi, si, fa, do. Ndakeka ari kubyumva neza, ku buryo nyine kwa kundi ibi wanabikoramo na vocalise, ukagororamo n'ijwi, nta kibazo. Umaze ariko kubifata, ukabiririmba neza cyane: do, sol, re, la, mi, si, fa, do. Urumva ko ni ibintu byiza cyane. Ndetse nitugera ku myitozo, urabona mu mwitozo 83, ndakeka ko turi kugendana rwose: do, sol, re, la, mi, si, fa, do. Ubwo nitureba, urabona iyi ni do yo hejuru, turavuga ngo do, sol, re, la, mi, si, do, sol, do. Urumva ko rwose tugendane. Ufata agakayi ubundi n'agakaramu, aho utumva, aho utumvise neza, ubwire ute uhanote, uko urabona ni video, cyangwa se uyihagarike, wongere usukure wa mwitozo, ubundi usubiremo wumve ko nari kubiririmba: do, sol, re, la, mi, si, do, sol, do. Urabona ko ni ibintu byiza cyane. Reka tugende turushaho kugenda dushyiraho imyitozo, kuko iri somo ndi gutegura ryonyine ni ku intera hatanu cyangwa se intera y'amanota 5. Wowe ntihagire ikintu na kimwe kigucika. Icyo nzi cyo, iri somo nuryiga ukarikurikirana, ni ukuri ndakurahiye, nta kabuza uraza kureba ibintu uri buze kumenya muri muzika. Noneho dukomeje ku mwitozo wa 85, umwitozo wa 85. Urabona iri sol, ikaba do, ikaba re, la, sol, re, so, ikaba ni do, re, re, mi, mi. Izi ni za mi, ukaza kuri la, re, do, ikaza kuba fa, sol, mi, si, do. Hano ikaza kuba fa, sol, re na do. Ubwo noneho namaze kwereka noneho ko amazina y'amanota ukuntu hano tuyafite. Noneho icyo tugiye gukora, tugiye kuyaririmba twumve. Noneho turaririmba sol, nyiruka indani, sol, sol, do, re, la, sol, re, sol, do, re, re, mi, mi, la, re, do, fa, sol, mi, si, do, fa, sol, re, do. Mbega umwitozo umeze neza uri kumenya! Urabona ko niyo kuko nukubitaho n'ijisho, kuko nyine amanota iyo wamaze kuyamenya ukubitaho ijisho ukaba warimenye. Nshatse kuvuga ngo kwa kundi ko nyine iyo wamaze kuyamenya uri gucuranga, iyo uri gucuranga uri ukubitaho ijisho nyine ndetse ukaba warimenye, kuko ukubitaho ubundi ukagenda ucuranga. Bishatse kuvuga ngo ibi bimetirize, menya amanota ku buryo nyine ni ubihuza n'amaso kandi wanagiye. Ibi ni byo bantu twagiye. Rero reka nongere nsubiremo: sol, do, re, la, sol, re, sol, do, re, re, mi, mi, la, re, do, fa, sol, mi, si, do, fa, sol, re, do. Noneho. Kwishingikirije, kuko kino kimenyetso cya kabiri kuri kane bishatse kuvuga ngo nyine ni kwa kundi ko nakagombye kugenda gutya, ariko iyo wamaze kuba professional, ushaka kagenda uyaririmba udirija, ugenda so do, ariko do niyo ndiri njyewe nishyize hejuru kandi iri hasi, bavuga ngo so do re la so le so do le mi la le do fa so mi si do fa so re do. Urumva ko ni ibintu byiza, bishatse kuvuga ngo iyo wamaze no kubimenya nyine, aho ushaka kwa kundi ntabwo ari ngombwa ngo niba kudirija ngo ugenda gutya yaje no kudirija do so do, ukagenda ukomeza. Noneho tudatinze, reka dukomeze kuri mwitozo wa 86. Wumvishe ko uyu mwitozo umeze neza cyane rwose. Uyu mwitozo wa 86 nawe ntabwo urangiye, reka nze wose mushyireho umugaragaze, ubundi nawo tuwuririmbe. Ndakeka ahangaha umwitozo wa 86 wose uri kugaragara. Urabona ko uturutse aha, ni ubwo ni umwitozo wa 86, ni byose ngiye kuririmba kuva hano kuza nkagera kuri yo hasi. Urebe noneho kandi, urabona iyo wamaze kubifata ukubitaho ijisho wanagiye, ubundi kuko inota nyine uko uririmba ni gutyo twagiye. Reka nkwereke: do re so do mi la mi fa si do fa do re so re do fa do si mi si la re la la so so do mi fa do so fa si fa mi la fa re re do. Mama, byiza muzika rwose. Urumva ko muzika yonyine uri kuyumva imeze neza. Ndasubiramo. Do re so do mi la mi fa si do fa do re so re do fa do si mi si la re la la so so do so fa si fa mi la fa re re do. Urumva ko muzika kabisa kameme, muzika ni nziza. Urumva ushobora no kuririmba nyine ukanari, urumva ko ni sawa. Kanongere nsubiremo, ubundi duhita tujya ku wundi mwitozo. Intera atanu, uyu mwitozo ni mwiza kuko ngo intera nyine bigufasha kumenya amanota neza, ku buryo kubita ijisho ugahita wabona ni do kandi iribwa gutya, iriya ni sol kandi iribwa gutya. Wow, do. Reka nze noneho tubigiye kuririmba no kudirija: do re so do mi la mi fa si do fa so re so re do fa do si mi si la re la la so so do so fa si fa mi la fa re re do. Wow, urumva ko ni byiza cyane. Reka twige twige muzika. Reka nsubireho n'indi myitozo kugira ngo idufashe kugenda tumenya icyo bita intera hatanu. Uyu ni umwitozo wa 87 ndetse n'umwitozo wa 88. Nayo reka twumve uko imeze, ubundi tuyiririmbe, twumve uburyohe bwa muzika. Nizere ko utari gucikwa. Ndagerageza iyi videwo nyisamarizinga, ariko ku buryo n'uyikurikiye arabasha kumva neza icyitwa muzika, uburyohe bwa muzika, kandi itabaye ndende, itamutindiye. Aha dukomeje kuri mwitozo wa 87. Nk'uko ubibona, ubwo tugiye kuririmba. Urabona iyi ni do, iyi ni mi, iyi ni la, iyi ni sol, do, fa, si, do, re, so. Ubwo reka rero turirimbe tudatinze kugira ngo ndere kubicisha amatsiko. Do, mi, la, sol, do, fa, si, do, re, sol, do, re, mi, la, la, re, sol, do, re, mi, fa, sol, do. Irasoreza kuri do. Tega akarere kitozo keza, wagira ni indirimbo yo gushengerera. Reka dusubiremo: do, mi, la, sol, do, fa, si, do, re, sol, do, re, mi, la, la, re, sol, do, re, mi, fa, sol, do. Nizere ko turi kugendana. Uyu muzika rwose imeze neza. Ngiye kongera gusubiramo rimwe, ubundi tujya ku mwitozo wa 88, tureba n'indi iri hasi, dusoza isomo ryacu neza. Do, mi, la, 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 sol, do, fa, si, do, re, sol, do, re, mi, la, la, re, sol, do, re, mi, fa, sol, do. Noneho wenda birashoboka ko nshobora kuba ndi kuririmba ndi kwiruka, ngiye kugenda buhoro gahoro gahoro kugira ngo twumve. Noneho ubu bigenda ubihuza nawe wumva imyitozo uraryoshye pe. Do, mi, la, sol, do, fa, si, do, re, sol, do, re, mi, la, la, re, sol, do, re, mi, fa, sol, do. Reka twumve n'uyu mwitozo wa 88, ubundi kagufi karangiriye hano, ubundi turushaho kuryoherwa na muzika. Urabona hano ni do, sol, do, sol, mi, si, sol, re, si, fa, re, sol, si, mi, sol, do. Iyo myitozo imeze neza kabisa. Ubwo turaza kuruhuka tugeze hano ta, ubundi tuye pa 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 pa. Ni byiza cyane rwose. Uyu mwitozo ukubiyemo akantu keza kameze neza cyane. Rero gusubiremo, twagiye, dusubiremo: do, sol, mi, si, sol, re, si, fa, re, sol, si, mi, sol, do. Mama, mureke dukomeze tuzamure impano, sibyo? Do, sol, mi, si, sol, re, si, fa, re, sol, si, mi, sol, do. Ngiye kugenda nitonze kugira ngo noneho tugendane udacitswe cyane. Do, sol, mi, si, sol, re, si, fa, re. Mi, sol, do. Reka dukomeze dushyireho n'undi myitozo, turebe ubundi ese muzika iba imeze gute. Muzika rero ni nziza ku buryo utabyumva, wumva iri gucengera no mu mishokoro, wumva iri gucengera no mu mishokoro. Hariya dufite umwitozo wa 89, reka tuwunyuremo twumve. 89. Nk'uko biri kugaragara hano, umwitozo wa 89 tugiye kuririmba, urabona ko uraje ukagarukira hano, ubundi twumve. Bagiye: do, sol, re, la, mi, si, fa, do, sol, re, la, mi, re, sol, do, do, mi, la, re, sol, do, fa, si, mi, la, re, sol, do, fa, si, do. Ndakurahiye, imyitozo waba ufashe nta kindi kibazo waba ufite kuri iyi intervalle cyangwa se intera atanu, ni intera, intervalle y'amanota 5. Ni ukuri, ndakurahiye, imyitozo imeze neza kuko urakubita buri nota ryose, ugenda urikubita, urivuga, uririmba, ugenda ugaruka, ugenda urumva ko ni byiza cyane. Reka twongere twumve, tubishungure twumve: do, sol, re, la, mi, si, fa, do, sol, re, la, mi, re, sol, do, mi, la, re, sol, do, fa, si, mi, la, re, sol, do, fa, si, do. Yego, urabona ko hano dufite n'akantu k'akaririmbo ngo ni mwishime munezerwe gusa. Ntabwo ko naza kukavugaho cyane, ntabwo ndi buze kukavugaho cyane kuko ntabwo nshaka ko iyi videwo ijya kuba ndende. Icyo nshaka ni imyitozo, kuko na biriya byo guhuza n'indirimbo nabyo tuzabigirira undi mwanya wabyo. Ntabwo nshaka ko tuza gutinda, ahubwo ngaba ngiye kukwereka uriya mwitozo wa 91, kuko ntabwo nshaka ko iyi videwo iba ndende ngo ndi kuriri nyine ndi kuvanga, kuko nabyo nzabigira umwanya wabyo, njye mfata imyitozo ifite n'iki n'amagambo tuyihuze. Ubu ngubu turacyari kumetiriza iki amanota neza, twumve ko tutari kuyaririmba duhushagura, yego, tutari gukinana. Twagiye. Uyu mwitozo wa 91 nawe urugendo utya: mi, do, mi, mi, so, so, do, so, mi, so, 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 do, mi, so, so, fa, mi, re, do, so, so, do, fa, so, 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 fa, re, do, so, fa, re, do, mi, fa, so, do, so, do, so, do, so, so, do. Wow. Kanongere nsubiremo twumve, tugendane. Fata agakayi ujye wandika n'utu twitozo niba wabona igitabo utari wakibona, ubundi ugenda nawe wiga n'utundi twitozo tutari n'utu. Uzi ko n'iyo myitozo ushobora kuwuririmba, imyitozo ushobora no kuririmba gutyo uko ndi gusoma, cyangwa se ukongera ukava hano ukaririmba ugarukana hariya. Uzi ko nawe yahita biba muzika. Muzika ikiba cyiza cyayo, ushobora kuririmba amanota gutya cyangwa se ukongera ugasubira hariya, waba waba ukagasomamo imyitozo ibiri. Yego, reka twongere dusubiremo twumve noneho uyu mwitozo wa 91. Mi, urumva aho uhita ubundi butangire ugahita ubanguka kabisa: mi, do, mi, mi, so, so, do, so, mi, so, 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 do, mi, so, so, fa, mi, re, do, so, so, do, fa, so, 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 fa. Fa, ré, do, mi, fa, sol, do, sol, do, sol, do, sol, sol, do. Wow, urumva ko muzika, kuri muzika ni nziza. Mureke dukunde muzika, kuko muzika ni n'ubuzima cyane. Ibyo byo ndabikubwiye, muzika ni ubuzima. Uyu ni umwitozo wa 92, naho reka nze tuwuririmbe, ubundi nzagaruka ndi kubereka intera hatandatu, intera y'amanota iri hagati y'amanota 6. Kugeza ubu ngubu tugiye gusoreza kuri uyu mwitozo. Ubu ngubu nkwigishije intera hatanu, kandi imyitozo yose ngerageje kugenda nyinyuramo kugira ngo birusheho kugenda bigufasha ukora révision y'isomo nyine wari kwiga kuri muzika. Turebe noneho kwa ririya somo cyangwa se kwa uriya mwitozo wa 92. Kuri uyu mwitozo wa 92 uyu turi kureba, ni ukuvuga ngo ni utu twose tugiye kuririmba. Ehe, nitujya kubiririmba, kuririmba aya manota, wumve ukuntu bigenda: do, mi, sol, do, re, re, do, mi, mi, si, re, do, la, mi, do, si, re, fa, la, do, mi, do, do, fa, fa, la, la, re, re, mi, re, fa, sol, do, sol, do, re, sol, fa, mi, fa, do. Dore umwitozo, ndakurahiye, uyu ni umwitozo umeze neza cyane. Reka twongere tuwusubiremo twumve: do, mi, sol, do, re, re, do, mi, mi, si, re, do, la, mi, do, si, do, do, si, re, fa, la, do, mi, do, do, fa, fa, la, la, re, re, mi, re, fa, sol, do, sol, do, mi, sol, fa, mi, fa, do. Kandi nsubiremo noneho isomo, ubwo twanageze no ku musozo. Kurabona aha hariho intera hatandatu. Ntabwo ndabigisha intera hatandatu, nshaka ngo dusoreze aha ngaha ku ntera hatanu, kuri iyi myitozo twari turimo y'intera hatanu. Ubundi isomo ry'intera hatandatu naryo tuzarigirira umwanya wawe. Reka dusubiremo: do, mi, none ukabiririmba kinyamwuga nk'umunyamuziki: do, mi, sol, do, re, re, do, mi, mi, si, do, mi. None nayifashe, nari nihushije gatoya: do, mi, sol, do, re, re, do, mi, mi, si, re, do, la, mi, do, si, do, si, re, fa, la, do, mi, do, do, fa, fa, la, la, re, re, mi, re, fa, sol, do, sol, do, mi, fa, do, mi, sol, fa, mi, fa, do. Ese imyitozo uba imeze neza cyane. Noneho reka uririmbe ndi kugenda buhoro, ubundi ndi kugera ku musozo w'iri somo nabateguriye uyu munsi. Kora imyitozo irahari ahangaha, ubundi tugendane, tuzagerane kuri wa rwego nyine rwo gucuranga. Iyi ntego twihe nk'intego, tuve ngo wenda mu mwaka wa 2025 nzaba nzi no gucuranga, nzaba nzi guhimba. Ubundi ubisaba Imana, ivuge ngo: "Nyagasani, Imana wimfashemo." Kandi Imana irabizi neza ko izabigufasha. Ngo wowe gira umuhate, uyereke ko ushaka. Gukora werekane icyo ushaka kugeraho, ubundi wirebere. Ndakurahiye, muzika iraryoha. Rero ndabakunda cyane. Ciao ciao, nubwo naho utaha ku isomo rikurikiyeho. Imana ibahe umugisha.